iyi minsi turi kwerekeza Imana yanyeretse n'inshaka mbyita gaterera nzamba yanyeretse nk'aho amagara atererwa hejuru umuntu agasamaye umuntu umwe wenda wubatse kuba hanuzi wubatse kuba vugabutumwa wubatse kuba pastori wubatse kuba tubatandukanye wubatse kuri famiye wubatse kubatera nkunga wubatse ku muntu runaka umukugira inama wubatse ku mugore wawe wubatse ku mugabo wawe uravuga uti nta mbeho izabasha kungeraho ndi kumwe n'umugabo wanje ndi kumwe n'umugore wanje ariko hari igihe kizagera aho amagara abasha gutererwa hejuru umuntu agasamaye umaze igihe kinini rero wiyiriza ubusa wakoze ibishoboka ngo urebe wenda ko waronka biriya na biriya ntiwabashije kubibona hari icyo Imana ikubwira ikumenyesha iki gihe turimo ntabwo ari cyo gusengera ibyo ngibyo gusengera akazi keza gusengera umugore mwiza gusengera umugabo mwiza gusengera ibintu bitarimo gusengera imyenda abantu benshi barimo barasengera imyenda abandi bako barasengera iby'imibereho itanasobanutse wenda abandi barasengera ingendo zo kuja ibunaka n'ibunaka ariko Uwiteka tugarutseho muri iki gihe nico gusengera ubugingo nyuma y'iryo jambo Imana itubwiye nagize iyerekwa mbona abantu bari mu bihe bitandukanye ariko nanone bagiye kuzinjira mu bihe bisa haleluya ntabwo nzi urwego rw'ubuzima ubayemo ntabwo nzi urwego rw'umutungo ufite ntabwo nzi urwego rw'icyubahiro urimo ntabwo nzi urwego runaka uherereyemo ariko Uwiteka yahishuye ko igihe kigiye kugera cyamara kugera sasa abantu bakaba mu buzima bumwe ubuzima busa ubuzima bw'icyerekezo kimwe ahangaha nshatse kubabwira iki nshatse kuvuga mu buryo bw'imibereho uburyo abantu bazaba batandukanijwemo gusa buzaba ari uburyo bw'amasengesho uburyo bw'agakiza uburyo bw'ubugingo abantu bazaba bari saved cyangwa bahishwe mu buhisho biteganirije hanyuma rero umuririmbyi umwe yaririmbye ngo teganiriza ahazaza hawe ahazaza hawe hameze hate rero uyu munsi urafite uburyo ubushobozi bwo guha ubuzima bwawe direction icyerekezo ukavuga uti nje bitewe n'impamvu iyi n'iyi ndashaka guhitamwo urugendo runuru bitewe n'ahantu uri muraje ugiye Uganda hari ahantu runaka agomba kunyura hari icyerekezo agomba kunyuramo nanone n'ugiye Congo afite icyerekezo agomba kunyuramo ugiye I Burundi afite icyerekezo akwiye kunyuramo nuko rero Uwiteka arashaka ko umuntu wese amenya urwo rugendo akamenya n'inzira akwiye kunyuramo haleluya Imana irashaka ko abantu bareka kuguma gutekereza imibereho batekereza ahubwo ubugingo dushakashake iby'ijuru bitazashira niko umuririmbyi yavuze ngo twiyegurire Yesu umwami w'ijuru dushaka iby'igihe gihoraho igihe kizatinda tureke gushakashaka iby'igihe cy'uyu munsi nshatse kuvuga iki ndagaragaza ko ufite akazi atagomba kukareka ariko nanone utagafite akifuza ariko mbere na mbere abanje gusengera ubugingo nagize iyerekwa rero mbona abantu bagenda mu buzima butandukanye bagezeho babona imibereho itandukanye nta mukire nahabonye nta n'umukire kene nahabonye ahubwo umuntu wari uhiriwe n'uwari ufite isengesho muri we hanyuma ndagira ngo kwibutse mwene data zirikana wongere ukosore uvugurure uburyo bw'amasengesho yawe niho Uwiteka azabasha kukwishimira tugiye kwinjira mu gihe hari nakiti cy'imbeho cy'ubukonje banza usuzume iby'ubushuhe ufite ibyo ufite uri kugendana bizakumara imbeho mu gihe tugiye kwinjiramo bizakumara umubabaro mu gihe cy'agahinda ndagira ngo nkubwire ngo nabonye igihe kitari icy'amarira nabonye dutungurwa aho umuntu ashaka amarira akayabura hanyuma ndagira ngo nkubaze wowe witeganirije iki kizabasha kukurokora mu minsi tugiye kwinjiramo ufite akazi nawe ube ku kazi kawe ariko wabanje gusengera n'ubugingo igihe kigiye kugera nagize Abayo TV nongeye kubaha ikaze mwese abakomeje gukurikira iyi channel yacu ya YouTube
ngira ngo uyu muntu si ubwa mbere mumubona, ni umwana w'Imana, ni umukozi w'Imana, yagiye atubwira ibintu byinshi Imana agiye ishyira ku mutima we, ariko ngira ngo wenda hari umuntu wawe umubonye ari ubwa mbere, ndagira ngo natinze mu hakanya atwibwire abantu bamenye bati uyu muntu twakire muri studio za Abayo TV yitwa runaka. Natinze rero umukozi w'Imana ngo hayi kaze watangira wibwira abadukurikiye. Yesu ashimwe. Umukozi w'Imana, umuyobozi wa Abayo TV channel, Imana iguhe umugisha. Nishimiye kubana namwe. Nitwa Patrick Gashema, ariko ku mavuga butumwa aho ngenda mvuga ijambo ry'Imana ni Evangeliste Papa Kam. Hanyuma rero nturuka Igisenyi, ni naho ntuye. Papa Kam nyine nkuko mbivuze, ariko nanone Papa Cyurinyana ndi umupapa ufite umugore n'abana babiri. Imana ibahe umugisha. Nsengera muri paruwasi ya Vunga, itorero ry'akarere rya Nyabihu. Ubwo rero nguwo umuntu mugiye kuganira. Imana ibahe umugisha. Imana iguhe umugisha cyane. Uratubwiye ko waturutse i Rubavu. Bo, birumvikana kuva Rubavu kazi na mu mujyi wa Kigali ni urugendo rurerure, kandi byanze bikunze hari ikintu Imana yashyize ku mutima wawe, akaba ari nacyo uzaniye abakurikiye Abayo TV. Ntatinze rero ndashaka kuguha umwanya ugatangira ukabwira abadukurikiye iki Imana yashyize ku mutima wawe. Imana ishyira ku mutima wanje ibishyizeho kenshi bitandukanye, ariko iyi minsi turimo niyo kurangurura, niko Imana yantumye, ndetse n'undi mukozi w'Imana abyumvireho. Ni iminsi yo kurangurura. Uwiteka afite ibyatwifuzaho byinshi, ariko Uwiteka aradushakaho kurangurura. Tubwira abantu iby'iminsi n'ibihe. Imana irashaka ko twongera kubwira abantu ko ishaka ko tuvugurura ibihe byacu byo kubana nayo, ibihe byo gusenga, ibihe byo gukizwa, ibihe byo gushaka Imana. Ngiki kinzanye ahangaha rero? Ibihe ntabwo ari ibyo kuryama no gusinza. Imana ibahe umugisha. Ntabwo ari ibihe byo kuryama no gusinzira, sorry. Ahubwo Imana irashaka ko tubasha guhugurika. Niba nasomye ijambo ry'Imana, umuntu ubwirwa kenshi agashinga ijosi, zavunagurika tungu, nta cyo kumukiza gihari. Ngibyo binzanye rero. Uwiteka arashaka ko tudashinga ijosi. Numvise abakozi benshi b'Imana, wumvise benshi, ariko uyu munsi rero Imana itugarutse kutubwira ngo nitwumve ijwi ry'Imana ntitwinangire umutima. Murakoze cyane. Nuko rero nabwira wowe dukurikiye ngo nimba utarakora subscribe kuri iyi channel, kanda hasi mu ijambo ritukura subscribe, ahita ubona akantu kameze nk'inzogera ugakandemo, ubundi uzajya ubona notification ko tuzanye umukozi w'Imana nk'uyu nguyu. Imana iba yaturarikiye, ugiye tutanga abandi kubibona. Rero umukozi w'Imana, noneho nguhaye umwanya, ndumva watangira ukatubwira neza mu buryo burambuye uko Imana igushoboze icyo Imana yashyize ku mutima wawe, ngira ngo abantu benshi nababwira ngo mutege amatwi mwumve icyo Imana idushakaho muri ino minsi. Murakoze. Imana ibahe umugisha. Umwanya ni uwanyu. Turagushimye Mana nziza, tugushimiye ko ushoboye byose, urahambaye, nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Iyo uvuze biraba, iyo utegetse birakomera. Nararebye, narashakishije, nsanga nta muntu n'umwe uhwanye nawe. Iyo wishe ntawe uzura, iyo uzuye ntawe ubasha kwica umuntu. Niyo mpamvu tugushimye muri aya masaha ngeze muri studio z'iyi channel Abayo TV. Ndasenze kugira ngo mbere na mbere umpere umugisha abantu bawe bagukurikira, bagashaka kumenya byinshi by'inzira zawe. Uhe umugisha ubuyobozi bw'iyi TV Abayo. Ndasenze kugira ngo kandi udukingurire ijuru, abantu bawe bakubone, imitima yacu igubwe neza, imitima yacu icishwe bugufi, duhinduke abana bawe ukunda kandi wishimira. Abantu bagutega amatwi nyagora ku ngoma, nyemerera bakubonereho umugisha. Ibintu dufite byinshi bidateye imbere, reka bitere imbere kubwo kukuronka no kugutunga mu bugingo bwacu. Urakoze, tugusabye bike, ariko ibidukwira urabizi. Nyemerera uhe imitima yacu kugushaka no kukugwiza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Ndabasuhuje bene data, nshuti, bavandimwe. Ndumva mfite akanyamuneza kuri uyu munsi, nubwo nta byinshi cyane binteye akanyamuneza. Nejejwe n'iki? Nuko Imana iri mu ruhande rwacu, bivuze ngo umubisha ntawe. Imana ibahe umugisha kubwo gukurikirana ubutumwa bwiza butambuka ku macano atandukanye, bunyura
mu nzira zitandukanye harimo no muri iyi nzira ya YouTube. Munyemere rero mbasabire imitima nkuko nanje nkwisabira imitima isonzera ishaka kugwiza ijambo ry'Imana. Haleluya. Uyu munsi rero ubutumwa tugiye kuganiraho nibizanye n'igihe turimo n'icyo Imana iri kwirahishura iragaragaza uko irimo kutwifuza muri ibi bihe byagoranye cyane, bigoye abakozi b'Imana, bigoye abapagani n'abakristo, bigoye mu madini menshi, bigoye ariko Uwiteka afite icyo dushaka. Aradushakaho iki? Ijambo ry'Imana rirabivuga, riravuga ngo yega mwana w'umuntu, nakumenyesheje icyiza icyo ari cyo n'ikibi icyo ari cyo, urakwiye guhitamo inzira igukwiriye ukwiye kunyuramo. Amen. Imana ibahe umugisha. Nuko rero munyemere tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Naraho ngaho nsoma ijambo ry'Imana ndangije ndi mu bihe byiza byo gusenga n'abatubanjije babinyuzemo. Nasomye iby'umuntu wari uri mu mwanya mwiza wo gusenga mu kukirwa shitwa Patmos arangije agira iyerekwa. Ndagushishikaza mwene data nkuko umuririmbyi yavuze, nta bihe bibi byo kugeramo byo kubamo nko kuba mu gihe utumva ijwi ry'Imana. Abantu benshi barasinzira, abandi bagacogozwa, abandi bagasubizwa inyuma. Nta bihe byiza umuntu akwiye gutunga gusonzera guhagarikira umutima nk'ibihe byo kubana n'Imana, ukamenya Imana iranshakaho iki, Imana iranyifuzaho iki. Mbiharanire nawe ubiharanire, niho tuzarushaho gutunga umutima w'ubwenge, niko Bibiliya ivuga. Hanyuma muri icyo cyitwa kwerekerwamo nkwifuriza nawe kugeramo, niho umukozi w'Imana umwe witwa Yohana yagize kwerekwa agira ubutumwa ahabwa ngo yari ku kirwa cyitwa Patmos. Hanyuma nanjye rero nari mu gihe runaka ngira ihishurirwa, Imana inyereka ibihe bikomeye turiko turasatira, bamwe batazi biyatitayeho, bamwe babyumvisha bakabiterera inyuma, abandi bakabisuzugura, abandi bakabigira nk'akamenyero bitewe n'igihe bamaze mu gusenga mu gushaka Imana. Ariko Uwiteka arababara, arababara iyo asanze abantu babasha kumenyera ibye by'Imana ntibimenyerwa. Munyemerere tugerageze duhagarika ibintu bitwa kumenyera Imana. Imana ntimenyerwa, ntabwo igira babyara bayo ngo barakina nayo. Hanyuma munyemere umuntu wese yumva ashiriye bugufi Imana, ni tumara kumva duciriye bugufi Imana nayo izatwishimira. Hanyuma nkuko ijambo ry'Imana rivuga, uwo munsi nutabaza Uwiteka azakumva. Imana ishimwe, Imana ibahe umugisha. Tugiye kuganira rero ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 58. Aho ngaho haravuga iby'amasengesho abantu basenga. Haravuga ngo vugira hejuru we kugerura, nkuko nababwiye ngo bamwe bagiye bahabwa ubutumwa nka Daniel abwirwa ubutumwa buvuga ngo ibyo weretswe ubigire ubwiru, ubigire ubwiru. Hanyuma hari n'abandi bahawe ubutumwa buvuga ko bagomba kurangururira hejuru. Bakozi b'Imana mwe mwahawe kugira ibintu by'ubwiru, cyakora muri iyi minsi mbishurira abantu b'Imana b'abahanuzi ko nta by'Imana iri gusohoza, iri guhishurira abantu by'ubwiru. Ahubwo iki gihe ni icyo kubwira abantu ngo bahinduke bave mu nzira mbi, hanyuma Imana turebe neza. Imana ibahe umugisha. Hanyuma iryo jambo tuvuze rero muri Yesaya 58 haravuga ngo rangurura uvugire hejuru ubwire abantu banje ubwoko bwanje iby'ibicumuro byabo. Cyakora banshaka uko bukeye, bameze nk'ubwoko butaja bureka Imana yabo. Ariko ngo bakabaza gituma tuyiriza ubusa, tukisonzesha, tukambara ibigunira, ntubyiteho, ubiterwa n'iki? Ijambo ry'Imana riravuga ngo impamvu abantu biyiriza ubusa, bagasenga, bakambara ibigunira, bakisasira ibigunira, bakaryama mu ivu, ntabiteho Uwiteka, abiterwa n'uko
amasengesho yacu abamwe imivurungano, amasengesho yacu abamwe akavuye, amasengesho yacu abamwe akajagari. Ariko Uwiteka arashaka ko dusenga tutisengesheje, dusenge bitandukanye n'uko waba warasenze. Uyu munsi Uwiteka arashaka ngo ugire amasengesho atandukanye nayo wigeze gusenga. Imana ishimwe. Abantu benshi bari kurunda, abantu benshi bari kuzigama, abantu benshi bari guharanira iterambere, abantu benshi bari gushaka kugwiza, abantu benshi bari gushaka kugira byinshi. Ariko hari urwego Imana dushaka. Imana dushaka kuruhe rwego. Uwiteka arashaka ko tureka gukorera isi nk'abazayigumamo. Abantu bari gushaka kugwiza iby'isi nk'aho dushaka kubaka amazina. Ariko Imana iri kumbwira muri ibi bihe ko cyane yambwiye kubabwira ko iki gihe atari cyo kurunda no kubaka izina. Ahubwo iki gihe ushaka kugira izina ryiza, kubaka izina ryiza, aryubakire mu mirimo myiza. Uwiteka arashaka ko duhindukira, tukava mu byo twibwira, mu byo dutekereza. Hama icyo gihe Uwiteka aravuga ngo nimumara kugira imirimo myiza, ibikorwa byiza, guhesha bene so umugisha, amasengesho yanyu azaheshwa umugisha. Amen. Imana ibahe umugisha rero. Ndagira ngo nkumenyeshe mwene data umaze igihe usenga, ariko uribaza kuki ntasubizwe. Nze kukuhishurira ibanga ko iki gihe atari cyo gusengera ibisubizo, iki gihe ni cyo gusengera ubugingo. Imana iguhe umugisha wowe wumvishe iby'ubu butumwa. Imana irakumenyesha ko iki gihe atari cyo gusengera ibisubizo, gusengera abagabo, gusengera abagore, gusengera. Imana irashaka ko tubanza tugasengera ubugingo, hama nyuma yo gusengera ubugingo n'ibindi dukwiye gusengera tuzabimenya. Imana ibahe umugisha. Umaze igihe kinini rero wiyiriza ubusa, wakoze ibishoboka ngo urebe wenda ko waronka biriya na biriya, ntiwabashije kubibona. Hari icyo Imana ikubwira, ikumenyesha. Iki gihe turimo ntabwo ari cyo gusengera ibyo ngibyo, gusengera akazi keza, gusengera umugore mwiza, gusengera umugabo mwiza, gusengera ibintu bitarimo, gusengera imyenda. Abantu benshi barimo barasengera imyenda, abandi bako barasengera iby'imibereho itanasobanutse, wenda abandi barasengera ingendo zo kujibunaka nibunaka. Ariko Uwiteka tugarutseho muri iki gihe nico gusengera ubugingo. Gusengera ubugingo, wowe umutima wawe wuzuye ibicumuro, wananiwe gukizwa ngo uhindukirire Imana, ariko urasengera ibya direction, icyerekezo runaka ushaka kwerekezamo. Ndashaka kwinjizwa mu yindi ntera, ndashaka kujya mu yindi step. Ariko Uwiteka si uko agushaka, arashaka ngo ubanze usenge, uzirikane, uharanire, uhugurike, unezeze ubugingo, maze Uwiteka nawe akunde, anezeze ejo hawe hazaza. Imana irashaka ko abantu bareka kuguma gutekereza imibereho, batekereza ahubwo ubugingo. Dushakashake iby'ijuru bitazashira. Niko umuririmbyi yavuze ngo twiyegurire Yesu umwami w'ijuru. Dushake iby'igihe gihoraho, igihe kizatinda. Tureke gushakashaka iby'igihe cy'uyu munsi. Nshatse kuvuga iki? Ndagaragaza ko ufite akazi atagomba kukareka, ariko nanone utagafite akifuza, ariko mbere na mbere abanje gusengera ubugingo. Ufite akazi nawe ube ku kazi kawe, ariko wabanje gusengera n'ubugingo. Igihe kigiye kugera, nagize iyerekwa mbona nyuma y'iryo jambo Imana itubwiye, nagize iyerekwa mbona abantu bari mu bihe bitandukanye, ariko nanone bagiye kuzinjira mu bihe bisa. Haleluya. Ntabwo nzi urwego rw'ubuzima ubayemo, ntabwo nzi urwego rw'umutungo ufite, ntabwo nzi urwego rw'icyubahiro urimo, ntabwo nzi urwego runaka uherereyemo. Ariko Uwiteka yahishuye ko igihe kigiye kugera, cyamara kugera sasa, abantu bakaba mu buzima bumwe, ubuzima busa, ubuzima bw'icyerekezo kimwe. Aha ngaha nshatse kubabwira iki? Nshatse kuvuga mu buryo bw'imibereho, uburyo abantu bazaba batandukanijwemo gusa buzaba ari uburyo bw'amasengesho, uburyo bw'agakiza, uburyo bw'ubugingo. Abantu bazaba bari saved cyangwa bahishwe mu buhisho biteganirije. Hanyuma rero umuririmbyi umwe yaririmbye ngo teganiriza ahazaza hawe. Ahazaza hawe hameze hate rero? Uyu munsi
urafite uburyo ubushobozi bwo guha ubuzima bwawe direction icerekezo ukavuga utinje bitewe n'impamvu iyi niyi ndashaka guhitamwo urugendo runuru bitewe n'ahantu uri muraje ugiye Uganda hari ahantu runaka agomba kunyura ari icerekezo agomba kunyuramo nanone n'ugiye Congo afite icerekezo agomba kunyuramo ugiye I Burundi afite icerekezo akwiye kunyuramo nuko rero Uwiteka arashaka ko umuntu wese amenya urwo rugendo akamenya n'inzira akwiye kunyuramo haleluya iyi minsi turi kwerekeza Imana yanyeretse n'inshaka mbyita agaterera nzamba yanyeretse nk'aho hamagara atererwa hejuru umuntu agasamaye umuntu umwe wenda wubatse kubahanuzi wubatse kubavugabutumwa wubatse kuba pastori wubatse kuba tubatandukanye wubatse kuri famiye wubatse kubatera nkunga wubatse ku muntu runaka mukugira inama wubatse ku mugore wawe wubatse ku mugabo wawe uravuga uti ntambe ho izabasha kungeraho ndi kumwe n'umugabo wanje ndi kumwe n'umugore wanje ariko hari igihe kizagera aho amagara abasha gutererwa hejuru umuntu agasamaye nagize iyerekwa rero bona abantu bagenda mu buzima butandukanye bagezeho babona imibereho itandukanye nta mukire nahabonye nta n'umukire kene nahabonye ahubwo umuntu wari uhiriwe n'uwari ufite isengesho muri we hanyuma ndagira ngo kwibutse mwene data zirikana wongere ukosore uvugurure uburyo bw'amasengesho yawe niho Uwiteka azabasha kukwishimira tugiye kwinjira mu gihe hari na kiti cy'imbeho cy'ubukonje banza usuzume iby'ubushuhe ufite ibyo ufite uri kugendana bizakumara imbeho mu gihe tugiye kwinjiramo bizakumara umubabaro mu gihe cy'agahinda ndagira ngo nkubwire ngo nabonye igihe kitari icamarira nabonye dutungurwa aho umuntu ashaka amarira akayabura hanyuma ndagira ngo nkubaze wowe witeganirije iki kizabasha kukurokora mu minsi tugiye kwinjiramo Imana ryageze ku muntu witwa Kayini sogokuruza w'abatubanjirije Imana iramubwira ngo hanyuma ubabajwe n'iki ga wowe n'ukora ibyiza ntuzemerwa nuko rero ndagira nkubwira ko abakozi b'Imana batabereye kugutera ubwoba ahubwo n'ukora ibyiza iryo jambo nawe ntacyo rizabasha kukugiriraho ingaruka ariko nugumana umutima ukomeye wishira hejuru udahindukirira Imana winangira uzomera nkuko Farawo yameze yabaye umunsi umwe Imana yamubwiye kurekura ubwoko bwayo ariko ageze aho agira umutima novuga ngo wo kwinangira uracunge neza ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo uyu munsi niwumva ijambo ry'Imana tiwinangira umutima ureke kunangira umutima wawe hanyuma Imana ikundi kwishimire uwo munsi uzahinduka icyaremwe gisha icyubahiro cy'Uwiteka kizaba kikugose kikuzengurutse hanyuma rero nibyo nababwiraga umaze igihe kinini wumva ijambo ry'Imana wumva ubuhanuzi wumva ibiyoroshye n'ibikomeye ariko ndagira nkubwire ngo umunsi umwe akanyamaswa kitwa ngongwa kaba mu bigori kamenya ko kagomba kuvamo iyo umuriro wamaze kwaka ubushyuhe bubaye bwinshi ndagira ngo mbabwire ngo igihe cyari iki ngiki cyo guhindukirira Imana Imana irashaka ko twinjira mu bihe byo gusenga Imana irashaka ko twinjira mu bihe byo kuba maso Imana irashaka ko twinjira mu bihe byo gutungana Imana irashaka ko twinjira mu bihe bidasanzwe ibihe bituma Imana itureba neza data twese abashigikire data twese twishimire abishimira ariko arishimira abandi abafite imitima iboneye abo nibo bazabona Imana tubona Imana ryari tuyibona mu mibereho yacu tuyibona ihindura ubuzima tuyibona ihindura ubugingo tuyibona ihindura akazi tuyibona ihindura icyerekezo cy'imibereho yacu ryari rero ndasaba abantu mwese duharanire kugira impinduka mu bugingo bwacu duharanire guhindura imibereho yacu gute niba wasengaga rimwe usenge kabiri kurusha uko waba wasengaga kabiri ahubwo ugasenga rimwe niba wasengaga kabiri usenge gatatu Imana irashaka ko twongera ibihe byacu byo kwiyiriza ubusa bantu bategetswe n'inda
bantu bategetswe n'imibereho bantu bategetswe n'abagabo babo n'abagore babo ariko Uwiteka arashaka ko uyu munsi tugendera ku itegeko ry'Imana ndagira ngo nibutse umuntu wese yaba umugore yaba umugabo yaba umubyeyi yaba umukoresha uyu munsi utangire kwiga gutegekwa n'Imana ndetse nabo wategekeshaga igitugura bareke bategekwe n'Imana uno mugabo Farawo yari yabwiwe kurekura ubwo bwoko agira umutima winangira hari ibintu Uwiteka aguma kubwira kurekura ariko ukagira umutima winangira uwo munsi bageze ahantu hamwe niho amazi yabashije kubarengera hanyuma iyo umuntu atabashije kumvira Imana igihe kiragera ugashaka kuyumvira bitagishoboka kuyumvira ugashaka kuyigarukira uyibwira uti Imana hari ibyo wamvuzeho ariko uyu munsi biba bipfuye ubusa ngira ngo nkwibutse mwene data nshuti y'Imana shaka icyo Uwiteka ashaka ko ukora aricyo ukora haranira kumenya icyo Uwiteka kwifuza uzokibwirwa n'iki bantu benshi ntibagisoma ijambo ry'Imana ntibagisoma Bibiliya ariko namenye neza ko ijambo ry'Imana rirasobanura ibintu byose rirabasha kuguha icyerekezo namenye ko nta muntu ubasha kuyoboka iby'inzira z'Imana ngo ayobe hanyuma urashobora kugendana na runaka ukayoba cyangwa ukagendana na runaka akaguta mu nyenga cyangwa mu muriro undi akaguta mu rwobo ariko iyo wemereye Imana iraguha icyerekezo cy'imibereho ikaguha icyerekezo cy'urugendo rwawe rw'ubugingo Imana irabasha kukubera inshuti nyanshuti urashobora kuvuga uti urugo ruranyobeye ariko nta wabasha kwikiza ni ko umurimbyi yavuze ngo sinobasha kwikiza ntiwabasha kwikiza rero iminsi mibi urimo iminsi y'ibigeragezo iminsi y'ibigusha iminsi y'abakuri imbere batari batandukanye bashaka kugushira mu buzima butari ubwo kubaha Imana uzobanesheshe iki hindukirira usome ijambo ry'Imana utindane n'Imana ugire ibihe byo gusenga uwo munsi ntuzabura kugiriraho Imana umugisha hanyuma rero ya ijambo ry'Imana riravuga ngo amaherezo y'ibyishimo ni ukurira n'amaherezo y'amarira ni ukwishima ntukangwe n'ibihe urimo binezeza kuko umunsi uzogera hanyuma mu gihe cy'imbeho rero umuntu wabashije kugira iby'imbeho bimumara imbeho arabasha kunezerwa hanyuma mu gihe rero cy'imbeho wabashije kurangara imbeho imumerera nabi haranira kugwiza amasengesho haranira kugwiza imirimo myiza haranira gutuma Imana ikwishimira ikureba neza uwo munsi ntabwo isoni zizagukora umunsi abantu bazaba bakeneye kubona wamwaye ntuzamwara Imana ibahe umugisha kandi bishimire murakoze bene data inshuti z'umusaraba tugiye gusenga Imana telefone yo ni isanzwe turamenyeranye bene data tusanzwe tuvugana ariko se tuvugana iki nta bindi nkeneye tuvugana dukeneye kuganira iby'ijambo ry'Imana iranshaka hwiki iranyifuza hwiki uwo munsi nibwo uzabasha kugubwa neza umaze kumenya Imana ikigushakaho ubuzima bwawe buratunganye rwose twige kubabarira baduhemukiye batugiriye nabi uzohabwa umugisha bitewe n'uko wababariye abandi ni ku ijambo ry'Imana rivuga abantu babwiye Yesu ngo twigishe gusenga abigishwa ba Yesu baramubwiye ngo twigishe gusenga ngo nababandi bigishije abigishwa babo gusenga Yesu arababwira ngo mugiye musenga muze muvuga ngo utubabarire ibyaha byacu nkuko tubabarira ababitugirira niba utababarira abandi rero uzobabarira gute iga kubabarira abandi Imana ikundi kubabarire tugiye gusenga Imana Mana nziza turagushimye Mana turaguhimbaje kuri Imana yera kandi gakiranuka abagaragu bawe n'abaja bawe bumvise bakurikiranye ijambo ryawe unyemerere ubashigikire ubahe umutima uhindukirira bumve imiburo y'Imana bahindukire babe ibyaremwe bishya ndakwinginze rero ubwo aba bantu bahindukiye ubahe imbaraga ibihe byacu byo gusenga ubiduheremo imbaraga ibihe byacu byo kuba imbere yawe ubiduheremo amasezerano ibihe byacu byo kuba abantu bahuguritse ubiduheremo ibyiza ndabizi ko nta muntu ushaka Imana ngo ayibure
uretse abo bava mu masezerano nta mpamvu. Wowe munyembabazi babarira umuntu wese wari ugiye kure, wakoze ibyangwa n'amaso yawe, wagambiriye ntasohoze, watekereje ibyo gukorera Imana ntayikorere nk'uko bikwiye. Ndakwinginze ngo uduhe imitima ihindukira kandi icira bugufi ijambo ry'Imana. Nkweretse iyi cyano Abayo TV, ubashigikire, wagura umurimo wawe, abantu babasha kuyikurikirana ubahe umugisha, kandi Nyagora ku ngoma ntabari twe, ahubwo tugwize imitima y'ubwenge. Urakoze Nyagora ku ngoma, ishobora n'amashimwe n'ibibi byawe bisajye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Imana ibahe umugisha rero. Bene data, mbifurije amahoro. Nimero yo ni ya yindi 078, niyo ya WhatsApp 3196644. Imana ibahe umugisha. Amahoro y'Imana nabe muri mwe.